match yabagendekeye gute uyu munsi match yari komeye cyane ariko kuba turi ikipe ikomeye nabo twari kubura kuyitsinda twakoze ibyo ushaka byose turayitsinda wari utsinze igitego gihereje ikipe ya Rayon Sport igikombe nino wakiriye gute ya ni ibintu binchimishije cyane ni ngiye umuntu wabaha nuza avantage cyane bazikangira batsindira nange romba icyo kizere nkakora cyane kugira ngo utsinde icyo gitego bashakaga tukibona ibitego mu gatuna bitanu twaye uyu mwaka utsinze uyu mwaka ni ibintu Nibintu nishimiye cyane kuko nahuye n'ikipe ikomeye ifite abakinnyi bakomeye nafatanyije nayo rero turakina neza ngabasha gutsinda ibitego 35 Ni Rayon Sport gusa siri kukuvugisha ubu ngubu umuntu witwaye neza cyangwa ni ma ekipe ko shampiyona muri sanga yagiye kurangira Ya ni Rayon Sport kuko ndacyayikina n'ando cyafite amasezerano n'ayo ikipe yamvugisha n'arasoza amasezerano n'ajya muri Rayon Sport Congratulations Merci beaucoup Hanyuma umwaka w'umukino wawe wagenza gute hari ni ikipe y'igihugu Pere bwo mukizamuka ni umwakire gute nk'ubuyobozi bwa ekipe Ni ibintu bikomeye cyane turishimye cyane kuba tukizamuka tukaba dutwaye iki gikombe ni ibintu byiza cyane n'umunezero twarabikoreye kandi twagomba kubibona turanezerewe cyane champion yaboroheye ntago yari yoroshye hacyoroshye na gito yari komeye pe ariko twaragerageje imvune ni nyinshi cyane cyane bivuga mwabibonye ariko muri rusange amakipe yaragerageje yose muri rusange na makipe meza na makipe akomeye kandi na makipe afite abakinnyi mu byukuri bagaragara nk'abakinnyi bakomeye nyuma yaharakurikiraho ya harakurikiraho gukomeza kwiyubaka turacyashaka ibindi bikombe kandi tuzakomereza hangaha intego nkuko twabyemeje dutangira muri byuka ko twabibabwiye intego ni ugutwara ibikombe byombi yego congratulations murakoze mu kipe ya Rayon Sport ni wakiriye ni ibintu nakiriye neza ku ruhande rwanjye ndetse no ku ruhande rw'abagenzi banjye ndetse n'abafana mu nyoko twari twishimye yego igikombe wasanzwe witwara mu kipe ya Kigali ariko ni twari muri Rayon Sport kimwoje ikipe ya Kigali muri umwaka nagiye muri Rayon Sport muri phase retour mu byukuri nta kindi kintu hari ndibanga twarakoze cyane twashyize hamwe abakinnyi muri rusange ndetse n'abatoza bacu niba badufasha kugira ngo tuba duhaye kino gikombe n'igikombe cy'amahoro muracyawa cyangwa ufite amahirwe yo kuba mwagitwara intego yambere twe dufite ni igikombe cya shampiyona turagitwaye oredu ubu ngubu ubukurikiyeho tujye gushaka n'igikombe cy'amahoro kandi nabyo birashoboka kuko imbaraga turacyazifite kandi turashoboye yego muri rusange ubwo uko ndi kubibona ukuntu competition ihagaze urwego rwarazamutse kubera yuko abakinnyi barava muri ekipe bajya mu yindi bajya gushakisha ukuntu handi bimeze oredi rero urabona yuko navuga ko competition iri kugenda ijya ku rwego rwiza yego cyane aperi ni ekipe nyine urabizi bisanzwe ari ekipe itinyitse nayo ariko yari ifite abagabo gusa hajemo abakobwa urumva ni ekipe nayo iwenda ishobora kuzajya ku rwego rwo simbizi ariko ikigaragara nuko competition yiyongereye utandukanyirize ubuzima bwo muri Kigali sinzi ubuzima bwo muri Rayon Sport urumva ntago ubuzima bwa Kigali na Rayon Sport bwahura mbese imibereho ibitandukanye hamwe usanga imibereho wenda atari sawa cyane ariko kavuga ati reka njya gushakira nahandi ndebe ariko ntago ubuzima buba bumeze kimwe mu makipe yombi buba butandukanye cyane bigenza gute kugira ngo ube umukinnyi w'ukwezi kandi umudefense ntago ari njye nabifashije nabifashijwe muri abagenzi banjye ndetse n'abatoza bangiriye icyizere mu by'ukuri rero numva ko atari njye gusa ndabashimira muri rusange thank you